maze iminsi mike nitabira BAL finals cyangwa imikino ya nyuma ya bar, ariko ikintu kimwe nashaka kubabwira, hari igihe cyageze tutemera umuntu bita Kevin-Kade. Gusa ariko trust me, hari ikintu ngiye kukubwira wowe witabira ino mikino cyangwa wowe ukunda music nyarwanda. Kevin-Kade abantu bashaka yamwitege, this guy nubwo abantu bajya bavuga ngo aragigira, yego nibyo ngaragigira amahiti ngagirute ngagigira amahiti agirute, man this guy is so crazy. You urebye uburyo kuri nyine, I wish ko Kevin-Kade azagira nka arena yabaye sold out yaje nk'undi muhanzi basaga performing, kuko man afite potential zerekana ko ashobora kuzaba umuhanzi w'igitangaza. Iyo urebye performance ye muri BAL yari afite iminota 10, ariko uburyo yibyajemo umusaruro. Kevin-Kade n'umuntu witesha Kevin nibo bakoze performance nziza, ariko umuntu wita Chris Izu ubona afite ubunebwe, aba bantu ntoki zigenza ubona nta kintu kirimo. Ariko this guy Kevin-Kade, mumwitege kabisa, mumwitege, kuko mu minsi mike araza kubaha akazi.